Yesu ashimwe. Turasuza mu izina rya Yesu kandi turashima Uwiteka yaturinze icyumweru cyose icyumweru cyashize. Turashima Uwiteka ko tugeze uyu munsi ni umunsi mwiza, ni umunsi Uwiteka yaremye kugira ngo tugire neza. Reka dusenge tutagira amateraniro yacu iri online, turacyari online kugeza bazadufungurira vuba, ariko byose Uwiteka uyobora ibintu byose. Reka dusenge. Mana yacu mwami mwiza, turashima izina ryawe ku munsi mwiza watuhaye mwami. Ni umunsi wo kumva ijwi ryawe, ni umunsi wo kuganirizwa nawe, ni umunsi waremye kugira ngo tugire neza. Tukuragije umwanya mwami, ubane natwe, amajwi yacu yaneze umutima wawe Mana, indirimbo zose zizamuke imbere yawe, zibe nk'umubavu uhumura neza imbere y'intebe yawe. Amajwi yacu, imitima yacu, duciye bugufi, turashaka kumva ijwi ryawe. Reka ijambo rye rikore ku mitima yacu, reka ijambo rye tandukanye ibitari byawe n'ibyawe mwami. Reka ijambo ryawe rinjire mu buzima bwacu mwami, aho ari umwijima umucyo wawe ugaragare mwami. Turashima izina ryawe, ugira neza. Reka uhabwe icyubahiro n'ishimwe, kandi icyubahiro cyose igarukire ni mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu dusenze, amen. Reka tuve abakozi Imana batuyobora mu gihe cyo kuramya no guhimbaza. Morning,
abakozi Imana batuyoboye mu ndirimbo tuzamuye izina ry'Uwiteka. Ndi hano uvuga nanjye Yesu, ndi hano uvuga nanjye. Tukene kumva ijwi ry'Uwiteka. Ku cyumweru twari twatangiye mu gihe cyashize kwitandukanya na karande, twavuze ko tuzakomeza uyu munsi. Twavuze ko karande ni ikintu, ni unfinished business, ni ikintu cyose kitarangiye. Mu bakurambere bacu ari byo bakoze, ari byo bavuze, bira byose bikatugira ingaruka twebwe, cyangwa se abana bacu, cyangwa se ababyeyi bacu. Abakurambere bacu ari byo bakoze, twebwe tukabizira. Ari icyaha bakoze, twebwe turabizira. Twavuze unfinished business, ibintu byose bitari, ibintu byose unresolved situation, ibintu byose mu buzima bwawe, akantu kabazo utakemuye ukaza gusanga bigize ingaruka ku bandi. Bishobora kuba ingaruka itagaragara, kuko uriya muntu peut-être atwikira amaraso ya Yesu Kristo, cyangwa se ameze, ariko bihari, soko bitari birahari. Karande soko bitari birahari, birindiye gusa akantu kamwe wakora mu buzima bwawe, ukasanga imeze nk'ikintu washizeho code active, ibintu bikahita bizamuka, karande katangira kuzamuka. Abantu benshi soko badafite karande, oya irahari, nuko gusa bibuza akantu gashobora kubibyutsa gusa, akantu kamwe gusa, ukakora akantu kamwe ukarangara, ukasanga wabyukisha ibintu byose byari bisinziriye. Amina. Twavuze karande ishobora kuba uburwayi, ari uburwayi bwa karande, ugasanga abantu umuryango barwara umutima gusa, uriya muryango barwara gusa diabete, barwara sinzi abandi hypertension, bandi barwara sinzi munda, bahora babyara abana imbere igiye, cyangwa se bahora bakura mu inda, cyangwa se abandi ugasanga uburwayi karande ari uburwayi. Ikindi gushobora kuba karande, ishobora kuba ingeso, ugasanga umuntu n'ingeso mu muryango bafite karande, ingeso iba ya karande yo kubesha, bafite ingeso iba ya karande yo kwiba, ingeso karande yo kuvuga nabi, yo kurakara, sinzi biki byose. Ishobora kuba ibyaha byabaye karande mu muryango, ugasanga uriya muryango cyane umuvumo ni ikintu cyose kirabanye, ari ijambo bari ku buzima bwawe, ugasanga umuvumo ni ikintu kiri opposite n'umugisha. Umuvumo ni ikintu cyose kiri opposite n'umugisha. Aho kuvuga umugisha, aho gutera imbere wasubira inyuma. Ubumuga bushobora kuba karande mu muryango, ibibazo bishobora kuba karande mu muryango. Amina. Bira byose bishobora kuba karande, suko bitari. Amen. Kutamenya ikibazo ntabwo ushobora kuvuga nta kibazo ufite. Ushobora ufite ikibazo ariko nuko ntabwo ubizi. Kutamenya ko urwaye ntabwo ushobora kuvuga ko utarwaye. Ushobora kuba urwaye, ufite uburwayi, ugenda n'uburwayi, ariko ntabwo urasobanukirwa, ntabwo uramenya ko urwaye, nyamara urarwaye. Ugasanga abantu nyamara ararwaye, nyamara karande imbere nabi, ariko nuko turi kubivuga ntabwo ushobora kubyumva. Kandi ikindi, sayansi ubungubu ibintu byose Satani yabishizemo muri bakashaka gusobanura sayansi. No, c'est génétique. Uburwayi buvuye génétique n'ibintu bari bakagusobanura ba siyansi. Erega Satani arashaka kuyobya kugira ngo ntibumve ko ari nyuma y'ibintu, akashaka ibintu bisi kugiye mwishi, akisha nyuma ya sayansi ikavuga no, nta kibazo, rega nubwo kubyara nta kibazo, akoze biki nta kibazo, iwabo nukomeza. Ariko biriya byose Satani abiri nyuma. Karande ikintu kikuboshe, karande ikintu kikubuza gutera imbere, karande ikintu kikubuza mudendezo, kitashobora kwemera kunezerwa, kitashobora kwemera gutera imbere, kitashobora kwemera gukomera. Ukabona umuntu yateye imbere ageze ahantu ari limitation, ukumva c'est comme ça ahantu udashobora kurenga. Nyamara ureme n'amaso gutya asanzwe, ntabwo ubona limitation, ntabwo ubona ikintu kimubuza. Ariko umuntu ufite amaso y'umuka abona ko uyu muntu ahantu udashobora kurenga, ariko
karande. Ariko usubize inyuma kugira ngo umenye karande ugomba no gusubira inyuma ukamenya amateka y'umuntu. Amateka yameze gute? Amen. Ukasanga mu muryango bafite abakobwa beza bize bafite ubwenge ariko na n'umushaka. Ukasanga nuwashatse ko ufite urugo ukuva urugo rumeze nabi. Urugo rumeze nabi. Na munezi na mahoro. Karande. Ukasanga ari karande. Karande si ukuntu umuntu umwe gusa. Karande birashagaragaza ko ni generation curse. Ni ibintu biri ku bantu benshi. Ubonye ikintu kibaye ku babiri batatu umenye ko ari karande. Ubonye ikintu ko umuntu umwe gusa mu muryango si karande. Ushaka niwe ingaruka y'ikintu byakoze. Ariko ubonye kibaye itanu bantu twebwe ababyeyi bacu mu babyeyi ba uncle ba tante ari umuntu umenye ko ari ikintu kiri kudukurikira na niwe usa karande. Karande ikintu kimanuka kandi utasobanukiwe utabyagaritse byazakomeza kuko ni ikintu ça transperce les générations bigenda bikamanuka no ku bandi. Amina. Twasoma umurongo kuva ndashaka gusoma kuva 34 umurongo wa 6 kuva Exode 34 verset 6 à 7. Uwiteka anyura imbere arivuga ati Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi igumanira abantu imbabazi ikageza kubuzukuruza babo bibihe igihumbi ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa ihora abana gukiranirwa kwa base ikageza kubuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Amen. Urumva ko Imana irababarira igihe umuntu yakoze ikintu kiza Imana itanga umugisha. Igihe Imana itanga umugisha ariya tuvuga Imana kwanza. Igihe Imana itanze umugisha ikumugisha wowe abana bawe n'abazakukomokaho. Why? Kuko ari cyo wowe wakoze abana bawe bakakigenderamo. Abana bawe n'abuzukuru bawe bakagendera ku mugisha ku gikorwa wowe wakoze bakacyumukiramo. Urumva ariya ni ikintu kiza bacyumukiramo nabo wowe wagiye ariko abana bawe n'abuzukuruza n'ubuvivi. Ni kimwe Imana avuga ngo n'uwakoze icyaha Imana irahana icyaha cy'ababyeyi no kubana. Uwo wakoze icyaha wakoze ikibi nuko ijambo ry'Imana avuga ngo Imana ikagukubita icyaha ukabona wakoze icyaha yarapfuye ariko abana bagakomeza Imana ikabaza icyaha cy'ababyeyi babo. Icyaha abana ababyeyi bakoze kubana abuzukuru n'ubuvivi 4e generation. Kubera iki? Kuko ari cyo bakoze ari umwe wakoze. Nicyo bavuga karande. Karande ni ikintu kirenga ubuzima bwawe, kirenga gusa ntabwo ari wowe ariko kijya no ku bandi no bazakukomokaho. Amina. Ariya ni Imana. Reka dukomeze Yeremiya 31 sasa. Yeremiya 31 umurongo wa 19-30. Iyo minsi ntibazongera kuvuga bati ba data bari imizabibu ikarishye kandi amenyo y'abana niyo arurirwa. Ahubwo umuntu wese azapfa azize igicumuro cye. Umuntu wese uri imizabibu ikarishye niwe amenyo ye azarurirwa. Amen. Subira mu murongo wa 19. Iyo minsi ntibazongera kuvuga bati ba data bari imizabibu ikarishye les raisins non mûrs kandi amenyo y'abana niyo arurirwa. Ese abana amenyo y'abana ameze gute? Arurirwa. Amenyo y'abana arurirwa bakumva bari kubabara amenyo ariko abari biza gutaye ni bande ni babyeyi. Abakoze amakosa n'ababyeyi, abakoze amahano n'ababyeyi. Wajya kuraguza n'umubyeyi, wafata imiti n'umubyeyi, wasambanye ninde n'umubyeyi, wibye ninde n'umubyeyi, waye mu cyabandi n'umubyeyi. Ariko abana bakababara amenyo. Abana bakasubira conséquence y'amakosa y'ababyeyi. Amina. Ababyeyi turiyano natwe tuzaba nabo muzaba ababyeyi
twirinde ikintu cyose dukora. Ikintu cyose dukora ushobora ikintu uyu munsi ukabona ubuzima bwawe ngahezekera no ya ese ngewe mfuye bizamera gute. Ntabwo arebaga gusa inyuma ye ukareba ubuzima bwawe. Iriya ni esprit ya selfish. Ukareba gusa ubuzima bwawe, ntabwo ureba abantu uzasiga bazamera gute, bazabaho gute. Amina. Niyo mpamvu bavuga ngo ababyeyi abadata barinza gutayiye bakoze amakosa ariko karandira bakurikira. Ntabwo byarangiye no gupfa kwa ababyeyi barapfuye. Bapfuye byarukure ntabwo birangiraho. Abantu benshi bazi ko ntabwo birangiraho, birakomeza. Unresolved situation, des situations non résolues, des problèmes non réglés, birakomeza. Abagalatiya igice cya 3:13. Abagalatiya igice cya 3:13. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Amen. Kristo yaducunguriye kugira ngo akure umuvumo, nuko bashaka kuvuga. Yakuye umuvumo ku buzima bwacu. We yabaye umuvumo kugira ngo twebwe tuhinduke umugisha. We yahindutse umuvumo. Kandi nyamara na muvumo rafite. Ni gute yahindutse umuvumo? Koko yabambwe ku musaraba. Kwavuga avumwe wabambwe ku musaraba. We yemeye kubambwa ku musaraba kugira ngo twebwe tugire umugisha, kugira ngo akure umuvumo na karande ku buzima bwacu. Kufa kwa Yesu ni kugira ngo akure karande mu buzima bwacu, atubohore, atugire umudendezo. Ko natangiye kutamenya ko uboshwe na karande ntabwo bivuga cyangwa se ntabwo bibuza karande gukora mu buzima bwawe. Kenshi karande birindira ibintu byinshi mu buzima bwacu, birindira gusa akantu kamwe. Ukasanga umuntu ameze neza mu buzima, afite ubwenge, yize amashuri, ariko abona ari kuzenguruka mu buzima bwe, ugasanga ibintu bitagenda neza. Ariko ari igihe kimwe byagendaga neza, bikagera ahantu karande irakurekipera, irakwigarurira. Igihe utangiye kumera neza, utangiye kumerwa neza, utangiye kuva ubu ngushaka gukora umugisha, ukabona sasa biratangiye. Niyo gihe amahano babyeyi bakoze bikugeraho. Les actions te rattrapent. Icyo bavuga ngo ton passé te rattrape. Byakera bikagusanga, reka ubu ngubu turakubonye. Reka tuvuge sasa twakora iki? Niki twakora? Niyo tutavuze uyu munsi kuko kuvuga karande. Tuvuge niki ngomba kuko, what shall I do? Niki ngomba gukora kugira ngo mbo karande, nkuro karande mu buzima bwe. Karande irahari bavane, karande irahari. Ukasanga umuntu ameze neza ariko ntabwo ashaka. Ukabona umuntu ameze neza kuko ariko mu muryango wabo ari umuko gusenda. Ukasanga umuko buzererezi ameze neza, afite umugabo cyangwa se afite umugore, ameze neza, afite n'akazi keza, ariko mu mutima arumva ntabwo shoka. Ameze nk'umuntu bariga ariko mu mutima we n'amahoro afite, arumva arashaka kwaguka. Ukasanga umuntu asize akazi mu Rwanda ngo wajyana mu Burayi, ukasanga ari instabilité mu buzima bwe. Instabilité ni karande. Abantu benshi bafite instabilité iri karande mu buzima bwabo. Abantu bafite n'ubwoba buri karande. Aho urabwira ubwoba bwo kwiyangaje mu bintu. Yes, ibintu byinshi biri karande. Reka dusome Bakorinto ba kabiri igice cya 5:17. Hanyuma nze kuvuga buryo kwavamo. Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera babishize, dore byose babihindutse bishya. Amen. Bakasubiye muri wa murongo boro. Umuntu wese aba akoze iki? Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Aba yabereye mu kirishe. Reka turegera. Umuntu wese nimba ari muri Kristo aba yabaye icyaremwe gishya.
toute personne qui est en Christ est une nouvelle créature. Aïe, ntabwo bavuze ngo toute personne qui a reçu Jésus-Christ. Toute personne qui est en Christ. En Christ, kuba muri Christ, umuntu wese uri muri Kristo. Uri muri Kristo, ça veut dire wicaye muri Kristo. Wicaye muri Kristo. Ushoye imizi muri Kristo. Turi kumwe? Wemeye ko Kristo amubera umwami mucunguzi. Wemeye kwicara muri Kristo, avuga ngewe ndashaka stability muri Kristo, ndashaka kwicara muri Kristo, ndashaka kuguma muri Kristo. Uriya muntu azaba cyari imigisha. Muntu ikibazo nuko abantu benshi cyane uyu munsi aribwira nguriya yahagaze mbere agiye kwakira Yesu Kristo, ariko mu mutima we ntabwo ashaka kubakiremo, ntabwo ashaka kuguma muri Yesu. Yakiriye Yesu kuko abandi babishatse, kuko situation yamutegetse, kuko ararwaye, kuko ahuye n'ibibazo, kuko sinzi ikibazo cyahuye nacyo, kuko peti yashoko yari umwana babigishaga ijambo ry'Imana mu muryango wabo, sinzi biki. Yakiriye Yesu ariko wenyine bigera ahantu ntabwo yicaye muri Kristo, abivamo. Hanyuma uribwira ko uzaba cyari mugisha bongo yako cyari mugisha, ugomba kuguma muri Yesu. Umuntu wese uri muri Yesu, uri muri Yesu, ntabwo avuze ngo waje gusura Yesu. Uri muri Yesu, wicaye muri Yesu, udambare muri Yesu. Amen. Kugira ngo ube muri Yesu ari cyo ugomba gukora. Icya mbere kwakira Yesu Kristo n'umukiza wawe. Cya kabiri ukaguma muri Yesu, ukemera kwigishwa, ukihana, ugahinduka, ukemera ko Yesu akora umurimo mu buzima bwawe. Utamutegeka buryo azabikora, utamutegeka buryo azabigenza, ariko ureke Yesu akore umurimo mu buzima bwawe. Kuko Yesu akoze umurimo mu buzima bwawe, umurimo Yesu akora mu buzima bwawe boro boro arakukandagira, arakumbanyagura, arakutunganya. Aragutunganya. Yesu afite uburyo bwinshi, Yesu afite ibikoresho byinshi n'abakozi benshi. Akishobora kuba kazi mu rugo, ishobora kuba sinzi abaturanyi, ishobora kuba sante. Imana ifite ibintu byinshi ikoresha kugira ngo itunganye ubuzima bwacu, itunganye, itegure ubuzima bwacu, imenagure ubuzima bwacu kugira ngo ihindure ubuzima bwacu. Reka dusome umurongo Abakolosayi igice cya 2 murongo 14. Abakolosayi igice cya 2 murongo 14. Igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba. Amen. Ari ni Yesu. Bashobora gutangira murongo 13, 14. Kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe, imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba. Amen. Yesu yakuye urwandiko rwaturegaga. Bari magambo ari urwandiko ruturega. Ari niyo baravuga ari urwandiko turega. Urwandiko turega nibyo Satani yandika. All the unresolved situation by'ababyeyi bawe byose arabyandika byose. Ababifite buri muntu afite icyo Satani yanditse. So urangaye gato Satani arabifite. Niyo mpamvu tugomba kuresetinga. Ari ikindi gihe Yesu niwe ufite gusa, ufite ubushobozi n'imbaraga, afite gome. Raza akanagura akakuraho, yanaguye urwandiko rwaturegaga, arahuanagura, arukuraho, arubambe ku musaraba, arukuraho. Kubera ko Yesu arabizi kubira bintu. Satani aza amategeko, reka babwire, Satani aza amategeko, ariko Yesu amuruta kumenya amategeko. Yesu ni umwami kandi umucunguzi wacu, kandi Yesu ni Imana. Yesu afite imbaraga. Ikibazo nuko abantu bazi ko Satani ni umuswa. Satani aza amategeko, azi ko bakoze ibicumuro. Imana biziko baziko Imana avuze ko izana ibicumuro by'ababyeyi ku bana n'abakomoka. Okay, nawe kuko Imana bivuze dawe uzabihana, uzanwa ibibazo by'abandi.
ukasanga umuntu ari kubitwa inkoni z'amakosa y'undi muntu, nyamara ari uwabikoze. Reka turebe twakora iki. Icya mbere nabivuze, nabikomozeho cyane. Icya mbere kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wawe. Ntabwo ushobora kwitandukana karande utakire Yesu Kristo. Kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wawe si ubu bintu byabaye trop moderne. Bantu bakira aticuza ibyaha. Umuntu arakira Yesu muri kurya shikarete, ntabwo uva babaye cyane, ntabwo yumva uburemere y'amakosa cyangwa se buremere bw'ibyaha bye, bw'ubuzima bwe. Ntabwo yumva ko akeneye Yesu. Abantu bari kwakira Yesu kuko ni muvuma. Ni tureka tugende kugira ngo basi bataza kuvuga iyo nanjye n'umuswa. Ariko mu cyambere umuntu agomba kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ukamenya Yesu ubuzima. Kwakira Yesu ni igihango ukora. C'est une alliance. It's a covenant ukora na Yesu. Nzaba wawe nanjye uzaba wanjye. Sinzagusiga, tuzabana karamata. Ubuzima bwanjye bwose. Ukabana na Yesu ubuzima bwawe. Ngewe nabikoze muri 86. Fashe icyemezo. Ndavuga ngewe nzagenda na Yesu ubuzima bwanjye bwose. N'ubu ngubu. Na n'umunsi umwe namusize. Ariko suko nawe n'ibibazo ubuzima bwanjye. Ushobora kugwa kuko uri muzima, ariko ukahaguruka uwo nawe ubuzima bwanjye ni muzima. Ukahaguruka komeza urugendo. Abaguye munugwa icyo menya umuntu waguye niba ni muzima cyangwa se arapfuye, nuko waguye ufite ubuzima arahaguruka agakomeza urugendo. Ariko ubonye umuntu mwese mwaguye ariko we yakomeje, ntabwo ahaguruka umenye ko yapfuye, uriya byarashize. Ariko ukomeza urugendo uriya ni muzima. Amina. Kwakira Yesu Kristo nk'umukiza nicyo cya mbere. Abantu benshi cyane barasize Yesu. Reka kubaza, wowe Yesu ariye mu buzima bwawe? Uracyafite Yesu? Fite tante wanjye ukunda cyane akunda kubaza, ukunda Yesu? Reka nange kubaza, ukunda Yesu? Ese ufite Yesu cyangwa se uramusize? Icya mbere. Cya kabiri ni ukureba mu buzima bwacu tukareba ingaruka ya karande. Ukareba mu buzima bwawe ukareba ingaruka karande. Umeze gute? Niki kitagenda neza? Niki kitameze neza? Birashoboka uyu munsi ntabwo ari kubibona, ariko usubiza amaso mu muryango wanyu, mu babyeyi bawe. Usubiza amaso nubwo bitaragara kuri wowe, ariko birashoboka ku babyeyi bawe, abakurambere bansetre birahari. Ukareba kila kintu ugomba. Igihe umenye urebe mu buzima bwawe, ukareba ingaruka ya karande ibitagenda neza mu buzima bwawe, ukashakisha amakuru y'umuryango wanyu. Ugomba gushakisha amakuru y'umuryango wanyu. Ugiye kwa muganga arakubaza, uri diabetic? Ngewe basanze ufite hypertension, ariko ufite blood pressure. Mu muryango wanyu hari umuntu ufite hypertension, ntabwo ya nawe. Batari kumenya histoire, amateka. No kumenya karande ugomba kumenya amateka, origine. Kuko ntabwo watunganya ikintu utamenya aho bikomoka, inkomoko. Ukamenya ko muri muryango wanyu, kugira ngo umenye karande iri mu muryango wanyu aho ituruka. Ugomba kumenya aho ituruka kwani. Birashoboka ari abantu benshi babuza babo, ukasanga ntabwo azi amateka. Utazi amateka ntabwo amasa amakosa yawe. Ariko tukunda naza kubivugaho buryo bigenze. Ukavuga mana sinzi aho nakura amateka y'iwacu. Sinzi, ariko ni kubona ibintu bimwe byo mu buzima bwanjye sindi kubyumva. Yes, bira nabo ugomba kubyandika. Reka ngo devoir ubyandike, andika bitagenda neza. Karande ubona bintu byose uko ubona mu buzima ubyandike. Cya mbere umenye ko ufite Yesu, cya kabiri urebe ubuzima bwawe, urebe bitagenda neza ubyandike. Cya gatatu ugomba kwatura, kwihana. Cya gatatu ni kwihana, ukihana ibyaha byawe, ukihana kila cyaha, ukihana ku bwawe no ku bwa abakurambere, ukihana ku bwawe n'abakurambere. Bw'Imana
sinzi birashobora kuba mu muryango wacu ba ancêtre abakurameniriza ancestors there's something they did wrong, amakosa bakoze ari bya bakoze. Mana aje kwihana kwatura no kwihana kimwe, ukatura ukihana anyuma ukasinyura kuri yo karande kugira ngo utangire amateka mashya. Kusinyura ni by'agaciro. Ndavuga ngo Satani aza amategeko. Kusinyura kuko byari makoze bya kera bigufite ingaruka, ugomba kubisinyura. Ubwoko bwa Isirayeli bagize ibibazo igihe cya Nehemiya, barwaya mu gitabo cya Nehemiya bamagara abakuru b'itorero n'abantu bose, ye baba mugaruke ari byo twakoze, twibagiwe amategeko y'Imana, twibagiwe ibyo Imana yatukoze. Bavuga ngo ijambo ry'Imana ngo bafata umunsi umwe bakora amasengesho gusenga no kwiriza, bihana ibyaha byabo n'ababyeyi babo n'abakurambere, barihana mbere y'abatambyi, bihanye ibyaha mbere y'abatambyi, bahamagara abatambyi, reka twihane, turashaka gusinyura. Uyu munsi gusinyura ni ukuvuga uyu munsi nitandukanyije na kiriya kintu, je me sépare, I separate myself from that. Amen. Kwibohora, ndibohoye kiriya cyaha, nitandukanye n'ikiriya cyaha. Ushobora kubikora wenyine, ariko biba byiza ubikoze n'undi muntu akaba témoin. Kugira ngo usinyure bagusaba na témoin. Témoin agomba kuba ahari. Mu témoin akavuga njyewe ni témoin, I'm a witness. Témoin ni byiza ibe mukozi w'Imana, abe ku ruhande rwavuga uyu nguyu yihanye, uyu nguyu yasinye. Nawe aravuga ngo Mana uyu munsi kuko ntabwo ari ibintu bigoye, ni ibintu by'umwuka ntabwo ari ibintu dushobora gusubira. Aravuga ngo uyu muntu yihanye yasinyuye, reka Mana ubuzima bwe bubohoke. Ubikoze bizagenda neza. Kumenya Yesu ko Yesu uciye mu buzima bwawe, navuze kuba muri Yesu ntabwo bivuze gusa kwakira Yesu. Kuko kwakira Yesu ni ikintu kimwe cy'ingenzi, ariko ari ibindi, ariko kuguma muri Yesu, kwiga, kwihana, kutunganya, gutura muri Yesu. Abatuye muri Yesu nibo bazahinduka, basasa na Yesu, bazabakira mwabyi. Niyo mpamvu usanga umuntu nyuma y'imyaka 20 yagakiza ibwira ko yakishijwe, yakira Yesu, ariko ubuzima bwe nabwo buhinduka. Erega ntabwo yagumye muri Yesu, ni umuviziteri. Abantu benshi babaye touriste muri Yesu, babari kubivuga ba touriste muri Yesu. Reka tureke kuba touriste muri Yesu, ariko tugume muri Yesu, twicare muri Yesu. Coronavirus irahari, na niyo mpamvu ibintu byose Imana ibifitemo nyungu. Ibingibi kubise gutya amatorero kufunga biki byose, abantu bataza gusenga bike, Imana ashaka buri muntu asubire mu buzima bwe, arebe aho byatangiriye. Wowe na Yesu umeze gute? Ese wicaye muri Yesu? Karande, urebe karande niki kibasiye ubuzima bwawe? Qu'est-ce qui dérange ta vie? Qu'est-ce qui t'empêche de progresser? Karande, reba niba ufite Yesu. Cya kabiri, wihane usinye. Cya kabiri, wihane urebe plutôt. Cya kabiri, urebe bya kiriya karande, urebe ubyandike ce qui ne marche pas, bitagenda neza. Cya gatatu, wihane, ufate amasengesho, wihane, unasinyure. Uyu munsi ngewe kanaka nitandukanye n'ibingibi, nitandukanye n'ingeso y'uwacu yo kubesha, ingeso y'uwacu y'ubusambanyi, ingeso y'uwacu yo kubyara abana b'ibinyendaro, coucher avant le mariage, ingeso y'uwacu yo kubana n'abagabo cyangwa se n'abagore tutashakanye, ingeso uravuga ukavuga yo bira byose nitandukanye nabyo mu izina rya Yesu Kristo. Kuko igihe witandukanye biba birangiye. Ariya ni mushavuga kiriya gitabo urwandiko rwaturegaga, ariya niyo uriya murongo ugenda ukagira imbaraga mu buzima bwawe. Urwandiko rwaturegaga Yesu azushyira ku ruhande, kubemeye gusinyura. Urwandiko nta gaciro kugira mu buzima bwawe, hanyuma utangira ubuzima bushya, hanyuma nawe uzasige umurage mushya. Imana itumugisha. Sinzi, ndashaka gusenga buri muntu arebe, Mwuka Wera kugendere, wowe unkurikira, Mwuka Wera kugendere, Mwuka Wera asura ubuzima bwawe, agenzura umutima wawe, arebe bitagenda neza. Ugasanga abantu mu muryango bakora ubukwe bakuze,
nawe ushobora kuba ubukwe afite munsi y'imyaka 40 imyaka 50 myaka 40 ukasanga ni umuntu wabikoze yababa we akora bimurushi erega karande rari ubona akazi akabona akazi kari katafite agaciro abatara ari ni karange kucikirizamo nanibage kucikirizamo esprit de non achèvement non achievement. Ukabona umuntu atanga igitabo nabwo akirangiza ageze ku pazi ya 10 ibitotsi ari giparitse igitabo nabwo azakirangiza atangira ikintu nabwo arangiza atangira umushinga nabwo arangiza esprit non achèvement non achievement. Ukatangira korora inkoko yatangiye bigeze hagati numvishe ko ari amafaranga menshi cyane mu kurinda inyanya nguriya usize umushinga w'inkoko ugiye mu nyanya ukasanga umuntu azahora mu biriya gusa aho azahora azenguruka muka gucikirizamo l'esprit de non achèvement ni karande kasanga quelquefois ishoko nimba ari kuri wowe gusa ni umuvumo kuri wowe nimba ubonye kuri wowe ni umuvumo ushobora gutandukana nacyo ushaka abakozi Imana bagusengere ariko nimba ubonye ko no kubabyeyi bawe mu muryango wawe n'umuntu ubifite that's mean nawe bikomoka ku babyeyi bawe. Karande ni ikintu gikomoka ku bandi byakugezeho. Amina. Reka tusenge. Mana yacu mwami mwiza, Mana ikomeye, Mana itangaje, ijambo ryawe mwami niringire mwami, reka Mwuka wagende akore ku mitima yacu, atwigishe, atuganirize, atwishyure ijambo ryawe, ahumura amaso yacu mwami. Buri muntu Mana wese ubushwe ni afite karane mu buzima bwe, karane mubuza gutera imbere, karane mubuza gukomeza mwami, reka mwami umugendere umufashe abohoke kwira karande, agira umudendezo mu buzima bwe, kuko icyakuzanye Yesu no kugira ngo tugire umudendezo. Reka Mana sabi abavandimwe bange bose baboke ku karande n'imivumo yose baboshe babuze gutera mu izina rya Yesu Kristo naza. Muka wera gendera buri wese mwami, kugira ngo dusinyure Mana ku karande zose, ibintu byose bakora mbere bacu bakoze mwami, kugira ngo twebwe dutangira amateka masha kandi dusiga umurage mushya ku bana bacu n'abazatukomokaho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ndagushimira mwami, iki cyumweru utugira neza, gira neza buri wese muri iki cyumweru. Ibe icyumweru cyo gutungurwa n'ubuntu bwawe, icyumweru cyo gutungurwa ni neza yawe, icyumweru cyo guhindurwa amateka, kuko urifuza guhindura amateka y'ubuzima bwacu, icyumweru cyo kubona imbaraga zawe n'ikiganza cyawe mwami. Byabifunze iki cyumweru bifunguke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Nimba icyumweru cyashize cyari icyumweru cy'amarira, reka icyumweru kikubere icyumweru cy'umunezero, cy'ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Reka icyubahiro n'ishimwe bijyaho mwami ukomeye wambaye. Amugisha abana bawe mu izina rya Yesu Kristo Mana yacu. Amen. Mana bamugisha, murakoze kumukira inyigisho, kandi bishobotse komeza urebe nimba wasubscribe kuri YouTube channel yacu, utabikoze ubikore. Imana ikugire neza mu izina rya Yesu. Amen.